Ariko Nyambo uzamugurira agaparufe kirama. Hari ukuntu abantu Oya, bano oya, hari ukuntu bano abantu bacomplaininga, urumva Nta kirama? kintu mvuze, niteranya, reka nicecekere. Je. Nyambo kano Ndacecetse. Je. Hey. Je, berereka. Hari n'uwundi Je. hari n'uwundi mana we yaranyegereye ejo bundi, namubonye ku kazi, mbega gahuyu, mbega gahuyu, mbega gahuyu. Kirama. Why yo? Akantu Simpari. Ariko sha Dumba, ariko sha reka nkubwire je, sibyo? Eh? Umva nkubwire, mbabara nkubwize ukuri, nimba hari ikintu cya mbere kigayitse, kibabaza, gishobora guca umuntu intege ku buryo n'ikintu yaraje kukubwira udashobora kucyumva, ni ukuba umwana w'umukobwa yaje ari mu kabari, yagucaho ukumva akantu kaka Ngewe kandi uwo muntu ukaba usanzwe umubona, ukabona ni umukobwa w'umusirimu, ariko Ngewe afite umva buriya akuya kabi cyane. Buriya singiye kuvuga izina ry'uwo mukobwa. Nari kumwe na K John, ndi kumwe na Karufani n'abandi na Bahati Makaca, uri kumva? Twicara ahantu n'umukobwa aza kuza kunyicara iruhande, yambaye bwa bukanzu mujya mwambara bugufiya, bro. Mu maguru ye haturutsemo akuka gashyushye, uri kumva? Ariko nkagira ngo ni igisamake kiri kuvayo. Umuntu w'inshuti ye wambwiye ngo nabitse ko bya bavuga bya Brian nibyo. Arangije arambwira ati ngo Brian ngo akunda dick. Ngo aranayigura. Bya Brian kino gihe Buriya. kirabaza. Oya, banza wumve, nariba njyewe, ibyo ni akazi kawe, njye ndi kugusobanura muri rusange. Kuba nagiwa ni byiza, kuko utari na nagiwa nta kintu wamenya n'abantu bagufatirana. Ariko bro, ubu nanjye nzicare ngo mbone, reka nguhe nk'urugero, mbone ngo wenda ngo nkanditse ngo nka Jori, ni urugero, nka Jori, eh? Urabona wenda nka Jori nk'ibintu byamubayeho cyagiye, nindangiza nanjye mpite nsanga ngo nje kugira Jori inama sha. Koko nanjye se nicaye ariko ma Niko sha, ariko du Ntariba ariko tu. Ibaze Jackie sha, na biriya byangombwa afite by'indera sha, na buriya bwenge sha, ngo arimo aragira Oya, kiburi uwapfuye. Ariko haratwika, niho tuzaba turi. Brian nuza niho uzampera turi imbere inyuma mu gikoni. Mbabarira, ndaje. Wallahi niho waboro hatwika. Brian namukoze ku mabyi nirutse ndagasiye. Uzi ko Brian agira ibyo riruta iryanjye? Noneho iry'ibumoso rye, bro, ni rinini bikomeye. Brian umuhungu wacu. Ariko umuhungu Ariko ja, ariko birantangaza njyewe iyo ndimo ndabona rwose nk'iniga nayo iri kugira ngo DJ, ngo urabona ngo DJ man, ngo DJ man, ngo icyana, ngo DJ, ngo cya, ariko se ibyana Ngo DJ ngo byanjye. Ngo DJ ngo ni ngo DJ ngo nakijyamo nanjye nagihagararamo. Ngo DJ man, ngo DJ, ngo tumazeho ibyana man. Ariko Brian hari umuniga yanyongoje akambwira ngo rega ibyo Brian baba barimo baravuga ati Brian nawe, Brian ngo umugegiye yaguha. Reka ye. Niho natangiye kuzajya nkusaba. Nzaguha. Jewe buriya naragutinye, nafashe ibigambo bya je, numva ko je ibintu abarimo aravuga ko uri umutinganyi ko ari byo. Urumva? Oya, ndumva utanteranya na Brian, njye ntabwo iby'ubutinganyi mbizi. Njye nari nafashe ibigambo byawe, ariko hari umuniga wandabuye akambwira ngo rega Brian umugigiye yaguha man. Ariko man, n'ubu ngubu harimo umuntu Hari umuntu w'inshuti ye wambwiye ngo nabitse ko bya bavuga bya Brian nibyo. Arangije arambwira ati ngo Brian ngo akunda dick. Ngo aranayigura. By'umukobwa, ariko ikindi nanone ngo abakobwa nubwo muba mwataka Brian, 60% y'abakobwa bose basigaye bahari, basigaye bose ari abalesbiyene. Of course benshi. Hari abatabigira official, ariko Umva se, ukuri bari umva nkubwire, iby'ubutinganyi bw'iki gihe ku bakobwa, hari n'ababyinjiramo batazi n'ibyo barimo. Batazi n'ibyo arimo byabo. Batazi n'ibyo barimo, gusa kumva nyine biraryo. Ubwo umwana nka Brian ubundi yakwiteretse gake gake. Agucumita utazi nyine ko urimo uranacumitwa gake gake, wumva ngo ari ibintu biri aho ngaho. Wumva se, njyewe ndabizi. Uri kumva mwana? Ariko Ku bahungu, ku bahungu ho uhita ubibona ko umuhungu yatangiye kurengera ubwo yatangiye gukozaho intoki. Ku bakobwa, ubona ko ari ibintu biri flex nyine, kuba arimo aragukoraho, arimo aragukoraho. Okay, ngareka mujye tureba abantu dushaka gufataho ijambo n'aba tudakwiye gufataho ijambo. Nkande tudakwiye gufataho ijambo? Woya nyine, reka nkubwire du, hari umuntu mu by'ukuri usibye kuba yaza akinaga mu hino mihanda, ugahita akaza agakotora. Ariko du, umuntu mutarasangira, umuntu mutarahemukirana, umuntu mutaragwana mu kintu na kimwe, umuntu wenda mu mashini no guhura akaba yanagusuhuza, du, ni umuntu uhita uza hano ugahita wicara ugatangira kubaga, ngo ni ukubera yuko gusa ngo wabonye ngo byagenze gutya, nawe ukagendera mu kigare. Kuki ahubwo utaza muvuganira? Nubwo utamuvugana, ariko se rorera kumuvuganira na urorera, ariko no kumuvuga ubu si ukweresha. Hari umuntu mbona ugira ibindi Wenda inama nk'iceceke. Bashaka kuvuga basi, nunavuga uvuge wenda ugaragaza reality. Ariko se Kira, reka nkubaze, Kira, ubu ngubu Kira, Ndakumva. nta muntu umenya ukuntu banza wumve, nta muntu umenya ukuntu yakotoye. Ejo nugira ibibazo, sibyo, bikaba ngombwa yuko wenda nawe imihanda yose iri bumenye ngo Kiramani byagenze gutya, ubu nanjye Brian nzaze nicare mvuge ngo nje kugira Kiramani inama? Eh? Oya, Oya, hari Kira abantu we, Kira we akeneye kugirwa inama kubera bwa bukobwa we bwose bwarazimye. Nyambo yari atunzwe na Titi, bya ubu ngubu kuva baratunganye na Titi nawe yarazimye. Ubu dukeneye strategy nshasha ya Kiramani kugira ngo abakobwa we bagaruke. Ariko Nyambo uzamugure agaparufe. Kirama, hari ukuntu abantu Oya, oya, hari ukuntu mbona mu bantu bacomplaininga, urukumva? Nta Kirama. kintu mvuze, niteranya, reka nicecekere. Je. Nyambo kano Ndacecetse. Je. Hey, Je berereka. Hari n'uwundi Je. hari n'uwundi mana we yaranyegereye ejo bundi, namubonye ku kazi, mbega agahuyu, mbega agahuyu, mbega agahuyu. Kirama. Wa yo. Akantu Simpari. Dumba arambujije wenda ngo sinkomeze, sibyo? Berereka. Ariko Arambujije ngo sha Dumba, ariko sha reka nkubwire je, sibyo? Umva nkubwire, mbabara nkubwize ukuri, nimba hari ikintu cya mbere kigayitse, kibabaza, gishobora guca umuntu intege ku buryo n'ikintu yaraje kukubwira udashobora kucyumva, ni ukuba umwana w'umukobwa yaje ari mu kabari, yagucaho ukumva akantu kaka Ngewe kandi uwo muntu ukaba usanzwe umubona, ukabona ni umukobwa w'umusirimu, ariko Ngewe afite umva Buriya. akuya kabi cyane. Buriya singiye kuvuga izina ry'uwo mukobwa. Nari kumwe na K John, ndi kumwe na Karufani n'abandi na Bahati Makaca, uri kumva? Twicara ahantu n'umukobwa aza kuza kunyicara iruhande, yambaye bwa bukanzu mujya mwambara bugufiya. Bro, mu maguru ye haturutsemo akuka gashyushye, uri kumva? Ariko nkagira ngo ni igisamake kiri kuvayo cyapfuye, bro. Je. Eh? Reka nkubwire, reka mfate ijambo. Eh. Abakobwa bajya mu mihango. Oya, oya, umva, ntubeshye, ndi hano. Imihango rero, nk'ubu ngubu iyo uri kuri set, katuvuge kwa Kiramani haba hari abakobwa benshi. Iyo muri kuri set, sibyo, and then baragiye baragukinishije, urahagumye, katuvuge nk'ikintu cy'iminota 40. None se ntabwo uba ufite bag watwayemo izindi pad? Sikusetsa wowe. Man, biragufatirana, man, kandi uri umukobwa, urabizi, man, ko ibyo biboro byagufatirana. Oya, Dumba, reka, reka, reka. N'abakobwa bari aho ngaho ntabwo babura n'ubundi ibyo bintuza, ibyo biboro. Reka, reka, umva nkubwire Dumba, abakobwa biyitaho ku buryo usanga mu masakoshi yabo baba bafitemo ama wipes, uri kumva? Baba bafitemo utuntu n'utundi. Noneho iyo azi yuko ari no muri ibyo bihe bimeze gutya, uba usanga afite nk'amapadi nk'atanu yose yagendanye, Imihango ku buryo nyine buri tuyihorere. kanya, buretse gatoya, buri kanya bari kujya kuri toilette akitawaza, akongera agahindura, buri kanya bajya kuri toilette akitawaza agahindura. Ahubwo nako si umuntu uri kumpamagara arambaza iki? Umva, kugira ngo umuntu agere kuri iyo level, we aba yo kugira ngo ako kuya rubanda rukumve, we ntago yiyumva. Uzi se? Ntabwo Buriya. ubyumva. Buriya. Umva wowe muri unyarikira ngo nimuhereze nimero zanjye, nanyandikire DM nzimuhereza, areke Buriya kuzihereza abakobwa abantu. benshi, urikumva, abakobwa benshi uko namaze kubibona, ava kwa jama atakarabye, urikumva? Ahubwo avuga ngo nta nubwo bazi kwitawaza neza. Ikindi bagenda, urabona bano bakobwa mu matuwarete menshi yo mu bubari ntago habamo amazi. Bisaba umuntu uzi ukunda isuku kuba yagura amazi y'1000 cyangwa amazi y'2000, ayajyane muri tuwarete agende kwitawaza. Ugasanga ijoro ryose umuntu arimo arikoresha igipapeje niki, igipapeje niki, igipapeje niki, ajya kugera mu gitondo akibyina ipiyano rimwe, aha mwita mwitahira. Nibyo nkubwira. Ubundi buriya Dumba, Yego. Buriya umusundi bisaba kuwukurugutura, bro. Iki nacyo. Mana ya Dore ukuntu hano bari kwandika ngo ese Dumba, abandi ngo ese Dumba, ngo ujye ujya mu mihango kuko ndi kumva ngo birusha Buriyane. Ariko mani njye bano bakobwa narababwiye, ni uko ahubwo baba batazi amafarumasi ibyo bintu babiguriramo. Hari imiti bafata bagashyira mu mazi ashyushye, uri kumva? Iyo miti noneho rero bakagira bashyira amazi ashyushye bakayitawarisha. Nuko hano ndyamye itara rijimije, bakayitawarisha. Noneho hari n'iyindi mbere y'uko ujya kuryama usiga mu kwaha. Buriya Liliyoze hari ukuntu akumenyereyemo. Ajya reka guteranya. Buretse gato, reka musomere ibyo yanditse, ni ibintu yanditse muvuye ku Uwo mutima. Liliyoze se turaziranye? Umva se nkubwire. Brian, nawe Aranditse ngo, umva nyine, buretse gato, aranditse ngo, urumva, ati Brian se ubu yavugira abakobwa koko, nta mpuhwe adufitiye. Oya sha, ngenda zibagirira nese, njye sindi umukobwa, sindi akakobwa. Arimo, uzi icyo ashatse gusobanura se? Wowe yerekeraho, urumva? Icyo ashatse gusobanura Njye ntabwo nk'uwo Liliyoze nubwo naba ndya ibyana rwose ntacyo naba ndi gutoraho, ariko reka nanjye nuko wenda muri kubaganiriza nk'abakobwa bagenzi banyu, ndi umukobwa mugenzi wanyu, mba ndi kubabwira kugira ngo mwumvireho nyine Ba Clapton tuganire ngo ntabwo nk'abakobwa. Muri modimu. Reka nkubwire jye. Clapton ngo ntabwo wowe na mudimwe. Ni ukuvuga ngo Yo. Ni ukuvuga ngo rero umuntu bita Liliyoze buriya ibintu ashatse kuvuga. Oya, ariko se Liliyoze yakora iki? Ariko ko abantu bose bakomeje kugira, ko abantu bose bakomeje kuvuga ngo tuberereke, turava aha ngaha tuvuze kuri nde? Ngaho baga. Abantu bose baravuga ngo tuberereke, turarangiza live nta muntu tuvuze. Maze rero njyewe ikintu kinangaza, usanga ibikobwa bibi aribyo byipanga akazi. Wamwumvise umukobwa wanjye ko Kandi ukareba uwo mukobwa n'ubundi nubwo nawe koko waburiwe sha, nta kintu waba ufataho nana inana. Bro, uzabaze Dumba, ubaze na Kasuku, uzabaze bakubwire neza, bagusobanurire, bakubwire ngo ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Namwe rega mujye mureba, ntimucuruza, ntuteye neza, ntusa neza, nta gahumuro, nta gaparufe, ntaki, warangiza ukajya guhagarara nkumva ngo abakobwa ngo nta mwuga udufitiye. Ubu se ubu nazigira nawe nazikugira? Wamwumvise Brian, wowe Dumba, wamwumvise ku manywa, wamwumvise aravuze ngo icyo Brian ashatse gusobanura, ashatse kwerekana ko Liliyoze ngateye nk'umuringoti, papa. Ntabwo ngiwe Liliyoze muzi, ntabwo turahura pe. Twarahuye naramubonye nakubwiza ukuri, ariko ntabwo mbizi, ntabwo muzi pe. Ahita baga direct. Oya mani, hari abantu baza bakishyiraho bakavuga ngo umva ng'abakobwa. Wareba uwo muntu uri kuvuga ngo abakobwa, ukibaza se uyu nawe ni umukobwa ra? Ubu ugiye gushaka abakobwa nawe namushyiraho. Brian nta kigenda. Oya. Brian nicyo kintu mukundira, ameze nkanjye, nawe zivaho vuba. Ni ukuvuga ngo waya nkozemo, uri kumva, système électrique yanjye Imana yanshyizemo imeze, ishobora kuba ihuye n'iya Brian. Ni ukuvuga ngo iyo umenyereye gato nkabibona jyewe nkabyandastandinga zihita zivaho. Zirasota, zihita ziguruka we na electrogaz buriya, kugira ngo bazazane umuntu uza Buriya guhagarika. Nibyo nakubwiye, wowe ujya uvuga Indi ku message muntu abahaye. Buriya reka nkubwire, byakorohera kuvuga ku muntu mumajije guhura, mumajije kuganira, Hari umuntu Brian. mumajije kuba muri kumwe, wenda mumajije no gusangira, ukavuga ati: "Uyu muntu ariko namufataho ijambo kuko naramubonye, twarahuye, twarasangiye." Sibyo? Ariko se iyo ugiye kuvuga, niba uwo nguwo uravuze ngo ni umu MC, niba ari umu MC, ndi umu DJ, ejo wenda muzanahurira no mu kazi, sibyo? Ariko iyo uri gufata ijambo ku muntu mutarahura, mutarasangira, ngewe uzabaze je wowe uzi. Ngewe na gang yanjye y'abakobwa tugendana, yaba yibaze Dumba na mana bejya we. Kandi brand kandi avuze ngo nta hantu muhuriye. Uyu ni uvuga ngo ntaho bahurira. Se nyine nabwo. Aravuze ngo ntabwo akunda amatiku, ngo ariko uko biri kose ngo nta hantu muhuriye na Brian. Njye utaratuma Wa mungane wa Brian mungane wa abahagarira. Brice ngo zarihunguye zicara ku ntebe, nibyo pe. Kuko Ariko sha murimo ntabwo muzi muransuka ubu. ikintu Ngiye nanjye kuguma mbwera bwera ahangaha, ngiye kuguma mbwera bwera ahangaha, nsange nkererewe mu kazi k'abandi, umva. Akazi uragatangira asanga. Ndagatangira mu kanya, kuko dukorera kwa cyumweru, dukorera ahantu, ariko kira ngwino ujye kudusapotinga uyu munsi, turakorera ku Irebero. Ahanini hafi y'iwanyu. Kiramani. Ahantu. Kiramani nawe ni scam aho Kirama. Urabizi ko dufitanye amasezerano yo kutanyataka. Umva se wase wampaye nk'100,000 aho ngaho mwana. Ngo mushyirireho. Uzayamwake kuri 22. Oya, Kiramani afite Yego, ibiceri. Kiramani afite ibiceri, ntabwo ajya yiburira. Njye urabizi Arakennye. amafaranga aho yinjirira Kiramani. Umwari Rayisa, basobanurire, basobanurire, basobanurire. Ariko njye.